ni kenshi bavuga ko abantu bahuje groupe z'amaraso baba banahuje imico, ni ukuvuga ibyo bakunda, ibyo banga ndetse n'ibibashimisha hamwe n'ibindi binyuranye. Gusa tubanze tuvuge ko yari teori yatangiriye mu Buyapani ariko ubu yamaze gukwira ahantu hose, bivuze rero ko utahamye ijana ku ijana ko ibivuga uzabibona ku bantu bose. Gusa ariko nanone ntiwabura kuvuga ko n'ibindi byinshi twiga cyangwa se twize bitangira ari teori bikazarangira na siyanse yerekanye ko ari byo. Muri iki cyegeranyo tugiye kurebera hamwe isano iri hagati y'imico, ibyo dukunda, ibituranga ndetse na groupe z'amaraso tugiye dufite. Iyi ni Psychology for Better Life, naho ngende muhire Jean Claude Mbaikaz. Reka duhere ku bantu bafite group A cyangwa se group A. Abantu bafite group A barangwa no gusabana, bakaba inararibonye, bakunda kwiyitaho kandi icyo bakunze bakakihambiraho, kuko badakunda kubangamirana, bakunda guhisha amarangamutima yabo. Bamwe muri bo ntibagira kwihangana, bagira kandi n'ikibazo cy'ibitotsi. Abangaba iyo bahawe ubuyobozi barabyanga kuko batihanganira stress. Kudahangana na stress kandi bibagabanyiriza ubudahangarwa ku ndwara. Abangaba bafite group A kuko batagira side mu gifu ihagije, bagomba kugabanya kurya ibiva ku matungo. Noneho turebe ibyagaragajwe ku bantu bafite group B. Abantu bo muri iri tsinda bagira imico iri hagati ya A ndetse na O. Bakunda kumva abandi mbere yo gukora impinduka cyangwa se guhangana n'ikibazo. Abantu bafite group B kandi barahindagurika cyane, bisanisha n'aho bageze, bityo bibafasha kugira inshuti nyinshi. Abagabo kandi kuko bafite abasirikare b'umubiri bakomeye, ntibakunda kuzahazwa n'indwara ziterwa na virus. Gusa kandi iyo batariye neza bahura n'ikibazo cyo kubura isukari mu mubiri. Nanone turebe imyitwarire iranga abantu bafite group AB cyangwa se AB. Abantu bafite groupe y'amaraso AB cyangwa se AB baramenyekana cyane kandi barigaragaza, ikindi kandi bakunze kuboneka nk'intungane cyangwa se abanyakuri. Aba bantu bagira urugwiro kandi bagaragaza urukundo cyane, iyo mukundana nabo ubuhiriwe cyane kuko mugirana ibihe byiza. Abantu bafite groupe y'amaraso kimwe na A ntibihanganira stress, bagira imbaraga n'umurava kuruta abantu ba A. Gusa kubera umubiri wabo utihanganira stress cyane, basabwa kwitonda cyane. Abagabo biragora kubona uwo bahuza, iyo ubonye mudahuza muratandukana, agakora ibyo uko abyumva. Ku byo kurya bamwe bitwara nk'aba A ndetse abandi bakitwara nk'aba B. Tugiye gusoreza ku bantu bafite group O. Abantu bafite group O barangwa no kwiyemera, kwigirira icyizere, kugira intego ndetse no kuba abayobozi. Bagira abasirikare bakomeye, bahangana n'indwara kandi bagira umubiri ufite ingufu, bihanganira stress kurenza andi matsinda yose twabonye. Abangaba kandi bafite group y'amaraso ya O, amaraso yabo agira umuvuduko kandi siporo y'ingufu nta kibatwara, niyo bayikora isaha yose ku munsi. Bakunda kurya ibimera kuruta ibiva ku matungo. Aba kandi mu mibanire nta muntu badashobokana, kuko bakunda gusabana ndetse no kugira inama hamwe no kugira impuhwe nyinshi. Twibutse ko kugira ngo umenye groupe yawe y'amaraso ugana aho bapimira amaraso ubundi bakakurebera. Ibi kandi tuvuze haruguru ntiwabiheraho ngo uhite umenya groupe yawe y'amaraso. Ikindi kandi nimba ubonye hari ibivuzwe bitakuranga muri groupe yawe, ni uko iyi ngiyi ari teori nk'uko twabivuze tugitangira. Ese wowe ukurikije ibi ngibi urabona imico ufite hari aho ihuriye na groupe yawe y'amaraso? Twandikire muri comment uko ubyumva. Nimba utarakora subscribe ntugende utayikoze, ndetse wibuke no kudusangiza abandi. Bashimiye ko mwanize amatwi, naho ubutaha ciao.